Muzenda ba yobo. Muzenda ba yobo. Ti shamba mwaki. Yase shamba tujye mu bagita gute. Iri shamba bagita bishihe. Iri shamba data ni yo yaratuye. Na nyamaswa ziba mu mwiri shamba ujye kutujyanamo. Rekata. Eh. Abeshe. Na nyamaswa ziba mu mwiri shamba. Ko dufite ubwoba. Ubwoba. Ha muri kumwe nanje. Tugende. Sawa nari bire. Na nyamageze mu mwiri shamba. Eh. Ibyana barabi kwagaje twatekuriraga ibyana ta. None se nduhuramo ni nyamaswa turabigenzu. Habe turi kumwe nanjye. Tugende. Tugende mwiri shamba. Mwiri shamba ntitwapfa kugizera. Aha. Na wagizera gize. Tugende mwiri shamba. Ntari bitugende. Yewe. Wageze ngo muri kujya kwa banyoko. Kandi batubwiye ko nta kibazo cyane. Nta kibazo ari kuba hagize ni kintu kibaga. Ntabyihanganira. Ni tera bwere takanana biguha muri nyamunda. Aka nabiroha muri nyamunta Yane waki shamburizi ufite ubwoba gizora nikigende waje tukajyana oya gimbere kwa we shamba ntago dizi oya Ni mugende imbere. Yende, wowe shambura rizi none utangiye kugira ubwoba. None se harabura harabura iki koko tugende. Tubabarire tujimbere tujye. Cyangwa warushye nyine, warushye tuguterure. Yego. Arakanumba nibutse. Kera. Togakuru agitari bitoki bateratera iri shamba. Eh. Yegeje guhura n'umuntu. Areka. None nawe reka. Reka tugende. Ubu ntagaze ko twatebara. Ndamwe mamagara mukiye. Military we. Wo hagaze ngo ntuzi ko twatewe. Eh. Ishyamba bagindiriye. Bageze mwari ahe byagore. Ishyamba se wagize ngo ibyajyo. Hari. Ye mwihu. Ariko kagacere wakagiye he bagi ko nari kako. Hari umuntu wabuze. Eh? Hari umuntu wabuze. Ishamba zo kurata kibamwire shamba. Ubwo bigenze gute? Ishamba twakubwiraga. Kandi no watuzanye. Mwe mure kutse. None urebe dutangiye. Mwe mure tenge kunyara. Urebe. Ntari. Ubanguke tumushaka. Ntari. Eh. Irabe ubwera bwe. Hagiruka kubivuga ko mbiyoboye. Nibona batangiye kubizana. Thank you.
Birabibwirabwire. Hagira umuntu uza kuvuga ko mbiyoboye. Iri shamba ko ryakaze da. Inyari. Se buriyo ra musaza giye agende kare ku gutinga ahubwo igisaza cyakinze ubu nuko nyara gusa cyangwa nacyo bagishimo wakimo magara zangwendo yesangwe akose nabonye cyari gatari ku nsaba zangwendo we akose tumuhamagare kuri fone muhamagare kuri fone nta majwi urikumva mwiri cyangwa cyangwa nicyo bashimo anamariza hafi amarizo ntayo yese ubwo tubigenze gutyo aha ura usigara aho tugenda natwe batadusimbuza ngo yese buriya yaba wowe byakomeye ishyamba pe byakomeye ishyamba aho uriya musaza nawe uri kubuzanye mu tubuzi irenge kandi arari ubwoba mfite ubwoba ubwoba mfite yaba wowe bwahisha kiro jana yuhi yowe ndiko mashaka nicyo kurya pe ishamba ngewe ndikumva gucya n'imihogo yumye n'amazi ishamba umuntu atabonamo nakabutaga mana yanjye narebye nabuze n'agakeri wenda nasoroma ngo niri bose abantu kwa turi kumwe tuyobewe irengero ryawe ubu twebwe ubu nitwe dusigaye nyine ubu natwe pe bagiye kuturangiza nuko ariko ngewe aho mbera mubi ngenzi karate nisha abazimu ngena nisha n'intare yapfuye nako yari nzima yewe nzi iki nayisha nanye nzi ibintu bya kuno kuno kitankandagira kuno gahita nirangira ahubwo sinzi impamvu nabari aba bajyanye njye ni kungu ku kuno ndahita ngira bita ndangije ubwo ni fureshi ubwo nizere ko nta kiza kuduhungabana turabakanyakanya ngaho ko tuhita tugakunda yewe uretse urabibona urabibona reka nanayizinga nanayizinga bitegura wowe bafite bo rwose ntagire ikibazo n'abazimu ngewe n'amadayimoni ndayica n'imizimu ishyamba ntitubona turisohotsemo pe turarisohokamo ariko ntabwo nyizera njyewe ntiturisohokamo ntabwo uzi ibintu nakoze ndahita njya mu ijuru ngurire Yesu ibintu uri kwigira rero byo gushaka kwegerayo ntabwo mbizi wowe ko bita umuntu ko bita ihagarareho turavuga ko bita umuntu wowe wambwiye ko uzitekanye mu kubiki nakubwiye twihagarareho ihagarareho nge nkwereke tube nako twereke umuntu nihagaze ugenda ukubita umuntu nuri kumbwira nihagarareho ugenda ukubita umuntu nge nihagaze genda senye dore nihagazeho ugenda nge turamwihorera none se ko nta kibazo kiwe atari no kutuvugisha turaturi kumuhori gi nta kibazo afite yose ngewe ndi kubona rero bimeze nabi wowe genda ukubita umuntu reka ngo umwe nihagaze ongera genda ukubita umuntu uri kunyoshya oya genda ukubita umuntu wibuke ko twavuganye ko nshonje twabivuga urashonje n'umukubita ngewe ndata ngewe wowe uragira ute ndacya nkwereka ibintu twikoze banza ujyeyo reka mbwire banza ujyeyo wowe banza ujyeyo noneho nibimara ku nyine ubundi uriya nawe watunaniye bose baba reka nkwereke banza nkwereke utuntu nikorere aha kubita umuntu njye narwaniye Ukraine n'Uburusiya uzi utuntu Jesus.
kura subscribe kuri binza comment kandi wari wibagiwe eh wari uje utayikoze tuba twaguha byishimo kura sub uziko nange bankubise nkahita ngo hasi ijambo na nibagiye gukora ukoze subscribe kuri binza comment ukabona video zacu kandi ugakomereza kuryoheba kora subscribe na uzarinda ishyamba rya sokuruwa kora sub kuri binza comment kandi tuzahinga kubera wakoze iki subscribe ciao ciao.